Icyo ni uko imyitozo hano mu imyitozo iba ari myiza kandi igamije intsinzi. Yego, harimo abakinnyi bashya bagenda bava hanze. Groupe noneho watubwira imeze ite? Groupe imeze neza. Uko iminsi iri kugenda igenda niko abakinnyi bashyashya bari kugenda baza, ariko ni nabyo byongera imbaraga muri ekipe. Ndumva ibintu byose biri kugenda neza. Ombarenga, muri 11 babanza muri iyi minsi turimo turabona abakinnyi benshi baje baturutse hanze, ukaba ari umukinnyi w'umutitire mu ikipe ya Rayon Sports hano mu gihugu. Ejo bundi twumvise n'umubare w'abakinnyi b'abenegihugu cyangwa se b'abanyamahanga bagomba kuba batandatu. Kuri mwebwe abakinnyi bakina hano imbere mu gihugu, turaza kuvuga ko ari abacane gusa cyangwa namwe mwumva ko mugifite uruhare runini rukomeye mu ikipe y'igihugu nkuru? Icyo navuga ku banyamahanga, si nta kintu kinini nabivugaho kuko yenda imyanzuro harayifatirwa. Gusa icyaba cyose ni uko iyo umukinnyi yiteguye gukina, haza umunyamahanga ataza, aba yiteguye gukina kandi nta kiba kigomba kumusubiza inyuma. Icyo navuga rero ku ikipe y'igihugu, ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugukina cyane gusa. N'izindi compétition zose twazikina kandi twari turi tayari, ntabwo ari ukuvuga ni CAN gusa. Umubare muri qualification zitandukanye, igikombe cy'isi, CHAN n'iyo CAN, ubayemo by'igihe kirekire, ariko iyi campaign tubwiye kuri CAN na CHAN ndetse na Coupe du Monde, mwebwe uyu mwaka murabona umwihariko ari uwujyanye n'izindi zagiye zibanza? Hagiye hahinduka ibintu byinshi cyane ibijyanye n'abakinnyi n'imitoreze yagiye ihinduka, akaba ari nacyo kiri kudufasha muri iyi minsi. Gusa haracyari byinshi byo gukora n'umutoza haracyari byinshi byo kwigisha. Gusa uko iminsi igenda niko tugenda dutera imbere mu mikinire no mu myumvire. Ari wowe uhitamo uyu mutoza, wakwemera ko bamwongera amasezerano cyangwa warekomanda ko mugumana by'igihe kirekire? Ku giti cyanjye, résultats afite zirabimwemerera ko yagumana n'abakinnyi bakamwongera amasezerano. Mwe nk'abakinnyi mubanye mute? Ni umutoza mwiza, nta kibazo, ni nk'umubyeyi, nta kibazo. Hanyuma Ombolenga. Ombarenga, turimo turareba imyiteguro y'amajonjora y'igikombe cya Afurika ndetse ajyanye na CHAN, ariko hagati aho ngaho hari umukino uri kuvugwa wa APR na Rayon Sport ushobora kuba wajyamo hagati aho ngaho. Ese ubundi nkawe w'umukinnyi, APR na Rayon Sport bishobora gukina nyuma yaho y'iminsi 4 hano ku Mahoro, namwe mugakina nk'ikipe y'igihugu, hari icyo binanije ku mukinnyi? Mu by'ukuri umukinnyi abiri wo gukina, urumva nibapanga ko tugomba kuyikina match aho hagati, tugomba kuyikina, nta kibazo. Kuri njye nta kibazo nabibonamo kinini cyane. Fitina, ni imikino ibiri na Benin isa nkaho tumaze igihe kinini cyane dukina muri ino minsi. Urabona we nk'umukinnyi w'umukadi, ni iki gishoboka kugira ngo utange icyizere ku Banyarwanda, kubera ko ni imikino yegeranye kandi ifite icyo ivuze kuri qualification? Benin mu minsi yashize yaturushije iki? Uyu munsi ni iki cyo gukora kugira ngo twitware neza kuri ino mikino? Ni imikino ibiri dufite ikomeye kandi izaduha icyizere cyo gukomeza imbere cyangwa cyo gusubira inyuma. Gusa icyo nabizeza ni uko muri iyi mikino ibiri tugiye gukina na Benin tuzakoresha imbaraga zose zishoboka, kandi ndizera ko mu gihe tuzaba twakoresha imbaraga zose zishoboka, Benin tuzayikuraho amanota. Kuri match ya Lesotho, Fitina, twabonye utanga assist ku mukinnyi Jojea, ndetse kuri ubu ngubu hari undi mukinnyi ikipe y'igihugu yungutse ukina imbere hariya. Ni izihe nyungu zo kugira abakinnyi benshi baturuka hanze bakina mu myanya iri imbere, aho mushobora kugunganira kugira ngo ikipe y'igihugu yitware neza? Ikintu cya mbere, icyo navuga cya mbere, ni uko nk'abakinnyi bakina basatira cyane baba baturutse hanze bafite byinshi batuzaniye kurusha yenda abakina mu gihugu indani, kuko icyo navuga uruhande rw'inyuma rwo ntabwo umuntu aba ashidikanyaho cyane, ariko uruhande rusatira abashaka ibitego nicyo kiba ari ikibazo buriya gikomeye. Gusa iyo dukomeje kubona abakinnyi bavuye hanze baza bakina mu mashampiyona meza, natwe biradufasha kuba yenda hari intsinzi twageraho cyangwa tukinjiza ibitego mu buryo bworoshye. Murakoze cyane.